Nkiriwe neza nongeye kubasuhuza mwese abantu mwakoze subscribe n'abatarakora subscribe mwese nabashuhuje Imana ikomeze kubaha umugisha. Nawe ni mutarakora subscribe kanda uhanditse subscribe hanyuma ukande no kunzogera kugira ngo ninjya nsohora video uje uhita ubibona ko kanya. Hano rero ngiye nigisha utuntu tw'ubwenge kabisa nigisha utuntu tw'ibwenge uburyo ushobora gukoresha telefone yawe ukayibyaza umusaruro cyangwa se ukahamenyera utuntu twinshi kuri telefone ukamenya gukoresha application zose ndetse nibizigeze kabisa. Uyu munsi rero nazanye naje kukwereka uburyo ushobora gufata amafoto ukayakoramo video ukaba wayipostinga cyangwa se ukayohereza umuntu runaka ari video. Nicyo kintu rero naje kukwereka cyangwa se kimwe nk'abantu bakoresha TikTok ushobora no kuyakora mo video bamara kuyakoramo video ukaba wayashyira kuri TikTok account yawe abantu bakayireba bakagufollowinga. Uyu munsi rero nicyo kintu naje kukwereka. Icya mbere no kuneza amaso mwibutsa ko ya subscribe nimba utarakora subscribe ubone ukore kunzogera kugira ngo ujye ubona video zanjye umunsi ku munsi mu gihe nazikoze. Thank you rero twagiye. Icyo ukora no kuneza amaso. Okay, rero ujya muri Play Store mbere na mbere ukabanza ugashyoga ukanikamo ijambo photo to video. Photo to video nubwo ngo na amafoto ugiye guhinduramo iki video. Twagiye rero harimo application nyinshi ngo nawe uzahitamo imwe uzakoresha. Nge rero nubundi dore ngiyi nyifitemo photo to video. Kanze nyirebe narayidownloadinze nawe ubwo uzayidownloadinga cyangwa se uyidownloadinge kano kanya. Kanze nyishakishemo ariko ndayifite ko njyewe narayidownloadinze. Njyewe narayidownloadinze kabisa. Yewe narayidownloadinze. Dore ngiyi hano ku ruhande. Hano aha nagariye music tu oya nagaringi dore ngiyi photo to video. Ndayibereka kabisa. Photo to video dore ngiyi ngiyi hano dore ngiyi ahangaha nishushanyeho wayibonye ini photo to video. Okay, ikintu nkora rero ndaza nyikandeho nyimara kwikandaho barahita banyereka ngo select photo. Nayibonye barahita banyereka ngo select photo. Nibanyereka ngo select photo ndahita nza ngande hano handi gihe ukanda hariya bagata bakwereka ngo start uhita ukanda rero kuri start. Iyo bakweretse rero ngo select photo bakakwereka kano kano kameze gucya urana hano banyemenyeretse ngo select photo hepfo ngo ni filter hani ngo ni 3D show hani ngo ni music next. Wowe uhita usugakanda hano handitse select photo nyirango urabuhabona hano hagati uraza rero ukahakanda. Ukimara kwakanda batakuzanira amafoto yose ari muri galere mu mafoto muri album yawe yose bataba yazana bakiyazana rero uhitamo amafoto uri buze gukoramo ya video. Tuvuge reka nze njyewe nyere nikingamo aya ngaya muri kubona amafoto yanjye ngiye kugenda nikingamo ndakura mu byibuze amafoto atanu. Rimwe mwayibonye ko yamena itikinze abiri na itikinze atatu ane atanu. Nimara kuyatikinga gucya rero murabona hano hejuru reka mabereke hano hejuru dore ahangaha hano hejuru aha murabona ya mafoto atanu natikinze dore aho hejuru aho kabisa aho ngaho nshushanyije reka murabibona kabisa hariho gatanu ku icyenda. Nubwo ngo na mafoto atanu nikinze ngomba kutarenza amafoto icyenda na atanu ku icyenda nawe ugushobora gutikinga akagera ku icyenda ariko najya hejuru yangahe icyenda. Ukimara kuyatikinga rero uhituza. Iyo umaje kuyatikinga aho uhituza ugakongera ukahakana hano hari done hano imbere n'ubundi kuri ya gatanu hejuru kuri ya mafoto watikinze uraza ugahita wongera ukahakana dore haba hariho ijambo done uhituza ukarikandaho. Ukimara kurikandaho rero aha batakwereka ko ya mafoto wagiye uyakandaho akurikiranye bahita bayakweka murabona ukuntu arimo kugenda yijyanamo muri kubona ukuntu ari kugenda yijyanamo. Ikintu ukora rero hano ushobora guhita ushyiramo umuziki kuko murabona hano hepfo hariho ijambo ngo ni filter 3D show and music hano imbere ya gato hakaba hariho ijambo next. Nuva ngo hejuru ya next muri kubonaho akantu ka plus hano ushobora gukandaho kuri plus ugateranyaho indi foto ushobora gukandaho ugateranyaho indi foto ariko njyewe singiye gutanyaho indi foto. Icyo ndi bukore ndahita ngaruka nze hano kuri music kugira ngo nshyiremo indirimbo ndaza rero nshyiremo indirimbo uhita ukanda hariya kuri music. Ukigera kuri music nabona hano njyewe n'andirimbo barimo kugira iki bari kunyereka
ariko kanze ndebe ko ndibone indirimbo kabisa, kanze ndebe ko mbona indirimbo, aha kanze ndebe ko mbona indirimbo kabisa, urukumbuzi, kanze ndebe ko mbona indirimbo Yesu ni muzima, aha ndebe ko bari buzime kabisa, aha yes, reka ngaruke inyuma gato mbibereke neza kuko nabona mfiteho indirimbo. Kangaruke inyuma gato mbibereke neza, nuvuga ngo nimba ugeze hano haba harimo kwijyanamo aya mafoto, uraza ugakanda hano kuri music. Ukimara gukanda kuri music ni ukuvuga ngo hano urabona ko njyewe nandi mafiteho. Rero ariko mfite ibindi byumba biriho indirimbo, iyo ufite indirimbo hano zitazizaho ndaza ngande kuri tudukoni dutatu two hejuru, handitse story maker menze makane kuri dukoni two hejuru, murabona mite njya kuri audio, nze kuri audio ndeye ko mfiteho indirimbo, nze makande kuri audio. Nimara kwakana batabanzanira ibyumba bya phone yanjye kabisa, byose barita babinzanira muri kubibona, naza rero mite ndeyamo ahantu ndibuze gukanda bagahita banjyana ku ndirimbo. Reka ngande hano wenda urugero kuri Yesu ni muzima, kangande hano kuri Yesu ni muzima, aha na hakanze bahise banyereka audio, iziri audio mitangana kuri audio, bahita bakuzana rero ama indirimbo zose ziri audio batabazi kuzanira. Icyo nkora rero ndaza nikingemo imwe, naza ngande ho kuri imwe, kanze nde yo ngandaho, kanze ngande wenda kuri kanikandire kuri iyi naribi, okay. Nabyumvise yes, nabyumvise ko indirimbo igiyemo, nabari kubyumva ko indirimbo igiyemo kabisa, indirimbo igiyemo. Hano rero nshobora kuyongera amasegonda, nagaruka na hano hambere handitse filita, nagarukanda hano kuri filita, oya aha nagara kongera amasegonda, ahubwo aha naho kuyihindura kara, handitse filita hambere naho guhindura kara. Uraza rero ugakanda ukagenda ukura aya makara yose ukinjizamo kara ushaka, ushatse nahita nkanda hano kuri fo, aha murabona ko kara ihindutse, nashaka ngakomeza nagenda mpindura amakara, nagenda mpindura amakara kabisa, nagenda mpindura amakara, nagenda mpindura amakara yose, murabona ko noneho amafuta yanjye arahindukira. Icyo nkora rero iyo bimaze kugenda guca wahinduye kara, uraza ugasa n'ugaruka inyuma gatoya, ugasa ukanda hano hasi ugasa n'ugaruka inyuma gato, niba ngo ni ukuvuga ngo ubwo yarakaze.